noneho ndamubwira nti buretse mbanze ndi kuri space nawe niba ushaka uze kandi reka yuko ndi kubona ntabwo arahagera wenda ntajya avuga nta nubwo ari buvuge ariko ni umuntu umwe mu bantu bishimira Bwana Minisita. Urakoze cyane, tumaze twiyama abantu batagetinga abandi byita ubugwari abantu baza mu yandi ma akawunti baza baduhe apudeti batuzaniye ibihamya bitiza indirimbo yanjye mwayipute yambayinga isa n'umwanya wa data bashyira mugenzi kumwe na mbuka we nikundira inka imyaka itatu irashize atari yahinduka nuko ari kwibana usibye ko nivuyemo indi ya ma emosiyo ndayikunda pe kandi mumpe tayitura yayo bana b'abanyeshuri bacu Masisi ngengera amahirwe kubera nzi Masisi n'urucuru n'umurenge hose ndahazi niyo mahirwe nagize kurusha abandi umwanya urahagije reka tuje muri apudeti ubundi turaza gushyiraho izo ndirimbo kabisa ndazi reka nimanuke wenda yayindi ivuga ngo kwirwanaho nicyo gisubizo urayifite uyu mugabo hari yitwa David inde sinzi David iyo ndirimbo nayihawe na Kagigi ndebe menye nyifite nyigusunikire ya warayimpaye narayiguhaye iyi nsunikire kuko nta ndi kuyibona mu byo wambaye turavuga kwirwanaho nicyo gisubizo barabara bintu nk'ibyo ariko agatangwaho abantu 103 barahari ku buryo dushobora kuba batangira apudeti mu gihe uri kunyohereza izo ndirimbo ndi kuzitegura nawe ukaba ushamika mu ndirimbo muri apudeti oke urakoze cyane Bwana Minisita apudeti ni zose abantu 109 turabafite abandi twaza kubasubiriramo tushaka ngo tubwire hari ababonye minisitiri wa defense umugabo munini cyane udakunda kwikoza amakoti avuga ati rwose goma mezire zose zarafashwe wenda bakagira ngo ni ibintu babwire niba yigeze agera muri centre ya Sake turagira ngo tunyomoze ibyo bintu byose n'ahantu yafatiye video cyangwa se interview naho turaza kubababwira atangaza kumva ko ibintu ngo byakaze ngo byakomeye ibintu nk'ibyo niyo mpamvu rero tugomba kushyira abantu kuri update tukabashyira ku makuru nyayo yayivuye muzi n'umuzingo noneho tukaba dutegura neza indirimbo z'abakunzi bacu bakunda kuryoherwa nazo cyane urakoze cyane Bwana Minisita you make noise baby go nsongera gusakuza mbona urakoze cyane Bwana Minisita nagiraga ngo noneho nkubwire neza update aho zihereye reka gusa nihere bemba we ndabamuretseho gatoya kuko ndamugarukaho n'undi mukomediye nawe bemba wamuretse kuko n'ubundi nawe ni umukomediye uri aho ngaho kuko nawe ni umukomediyani dufite bishoboka ko igihe amaze muri gereza nawe ashobora kuba cyaramuhungabanyije agapfa kwivuga ibyishimo oya biranagaragara yuko yanahungabanye kuko ntabwo waba uri bemba ngo udahungabanye waba ntacyo uri cyo ubwo waba uri icyuma gufunga imyaka 10 hanyuma ukavamo ntabwo byoroshye mene reka nikomereza rero kuri update rero zimeze zite update uburyo zihagaze reka nihere ku ntambara yabaye ejo bundi nkeka yuko abantu bagiye bayigiraho inquietude yo kuvuga ngo ibintu ngo byakomeye ngo byacize guys niba muri abagabo muzi gukora analyse ndagira ngo noneho tujyane gake gake kuko ndagira naho noneho n'ayandi makuru mu max yose ubu ndayahagaze neza kandi ndayafite aryoshye kugira ngo excuse me reka mbanze nsohore uyu mwana rikunsobe ubundi ahantu muhere yarageze yaravuze ati niba uri umugabo ngwine uduhe igihamya sibyo wari kuvuga sibyo wari kubandika ariko hagati aho ngaho reka noneho tuba tumutegereje ducuranga iyi ndirimbo sebe murenge
ndaza kabisa. Nge narumuwe ntabwo simpaka sinzi ntanyasobanukirwa n'ibingi biri kuba. Umuntu arifataga gafata ikaramu agafata murandasi akajya agatayipinga undi gushimira mu perezida ngo ndayishimiye neva generale autoproclame ngo rwose ngo warakoze gutabara abanyamurenge ngo warakoze ko ingabo zawe zaje kurwanya ngo nabice abanyamurenge ni ishyano nge ntago ndumva. Undi akajya mu buhanzi bwe agafata impano yahawe n'Imana akaririmba ati seve umurenge ngo rwose ibintu bihuriye. Reka tukwakire noneho ukomeze kuri update wari wateguye kugira ngo tuze nyine kuzivare mu nzu n'umuzingo abantu bacu base naho bashyirwa ku mucyo tubashyire online update zifatika. Yes, urakoze bwana minister. Ngira ngo icyari kizwezweho ni update murambabarira umwana yansakurizaga niyo mpamvu nahise mutinga ngira ngo muvane mu cyumba narindimo agende mu kindi cyumba cyabo. Ariko ukuntu bimeze tugiye guhera sasa kuri operation rero abantu nabonye baba n'intaya mvuga amazina bantera umwaku bantaginga ngo muhire ngo urihe ngo vayutubwire bro barakubeshye twebwe dufite ukuntu turwana kandi turakomeye duhagaze bwuma icyo kigomba kukimenya. Ikindi cya kabiri ntituya dutsindwa nubwo twatsindwa ntituya dusubira inyuma mpaka ku mwuka wa nyuma gitonyanga cya nyuma cy'amaraso mpaka kabisa. Ikintu nakubwira cya mbere nuko muri iriya ntambara ya Sake urabyibuka igihe hano twari turi kuri updates bwana minister ndumva niwe wari wahostinze turi kuvuga updates za Sake bwarakeye mu gitondo baradivasinga badivasinga wa muhanda shasha ariko aribo bari baduteye ubwo ikunde yacu ya mbere. Ubwo ntabwo ndi bujye mvuga abayoboye ingabo ariko abenshi muri iyi barabazi ndetse noneho nambamenyeshe ko ubu dufite abashyitsi hano bari kumva aya makuru kandi bari kuri tele ndetse rwose aya makuru mbabwira ntabwo ariho ivumbi kuko nibo bayanyihereje. Hagati aho ngaho uyu AK47 ni nyiringoma nagabanye kuntaginga ibintu bidafite proof. No, nagabanye kuko yikinnye ngiye kumubwira operation ukuntu imeze ikinsetsa abo babona twanditswe muri media ntago bafite umuntu baha makuru ari kuri source ngo babwire ngo byagenze bityo bro ntabwo FARD zirasa amashaza zirasa amasasu ntabwo South Africa barasa amashaza ntabwo MONUSCO irasa amashaza zirasa amasasu ariko natwe ntabwo turasa amashaza turasa amasasu ndetse twe ntiduhusha ugomba kukimenya akamirwe n'akarindwi ni nyiringoma rwose ntukayo ntaginga kabisa ibyo udiringa nabyo mbabare kabisa sinjya ngutaginga rwose nandi gushaka mwiyesikizeho gusa. Okay, nta kibazo abyumve cyangwa niyanga dukore hahandi tuya dukora mwita ko akicara kandi arahazi. Okay, rero ukuntu operation yagenze ndashimira kwanza mwebwe mwicaye hano mwese audience namwe baduteze amatwi mwampaye amakuru kandi ndabashimiye. Reka noneho nikomereze kuko bariyizi si ngombwa ko mbavuga aha ariko barahari kandi ni abanyacyubahiro rwose ndabakunda mbashimira ko ntabwo ari abo muri Noro gusa ni ukuri harimo n'abo muri Side bicaye ahangaha bahagurutse bakavuga bati tugiye kurwana tugiye kujya ku rugamba noneho akaba ari bo bafashe inkingi ya mwamba ku bwoko ku rwego budasubirwaho bavuga bati ntabwo twakwemera ko ubwoko bwacu bupfa bugashira oya barabyanze bisiga byose bisiga ubusa baragenda baravuga bati imiryango yacu turayihaze turayiretse ariko tugiye kurengera imbaga nyamwinshi nubwo imiryango yacu yashiraho ariko tuzajya mu mugabane w'intwari. Rero ayo mashimwe yari ayanyu reka rero nikomereze muri operation